Ushobora kumva tugiye gusenga ugahita ukuramo iyi videwo kubera yuko wumvishe ijambo ryo gusenga. Ariko mbere yo kumva ibi bigwi biranze Sylvester Stallone, reka tumanze dusenge. Mana ishobora byose, Mana iturinda, Mana yaduhaye byose, Mana yaduhaye kurya gatatu ku munsi tukanasagura n'ibyo tuzajya ejo, Mana iha abantu kugira ubushobozi no kugenda ibyo bakozeho byose bikaba, ukubaka ibigwi, ibyo dukora n'ibyo tuzaraga imiryango yacu. Mana ihereza bamwe abandi ikabima kubw'impamvu, Mana ureba ibiguruka ukabyima amababa, ndagushimira yuko nje wabanye nanjye. Je nitwa Ruwi, mu izina rya Yesu Kristo tukuragije ibi byose tugiye kumva kubera yuko uri Imana. Nizeye ko ubishobora byose ukabikora, mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kuvuga kuri nde? Sylvester Stallone. Mwebwe mumuzi nka Rambo, ariko afite ibindi byamuranze ari mutoya. Tumuzi mu ishyamba nk'umusirikari w'Amerika wataka Vietnam, akaba ari umuhanga mu gutega imitego y'imishibuka, agakubita imitego ica amazosi, agacyaza ibyuma mu biti, ibyo byuma bikica abantu, abasirikari ba Vietnam bakahashirira. Gutera ibigo bya gisirikare muri Vietnam bakagira ngo ni batayo, bakagira ubusho bw'intare bwatatse mu mahene y'ishyamba. Nubwo ibyo byose bigaragara, afite n'ubumuga, afite ibindi bimuranga nko kuba yarakinye porno, afite n'ibindi bimuranga nko kuba yarabayeho mu bukene bukomeye, bikamusaba kumara ibyumweru 2 arara aho bategera gare ya moshi. Afite n'ibindi bintu bimuranga muri filime zigaragara. Niba utarareba filime bita Rocky, ugomba kuyireba, ari nako nkwibutsa gukora subscribe. First Blood ariyo yandikiyeho ibigwi, na n'ubu ngubu akaba akiyimwibukiraho. Expendables, aho yahuje ibindi byamamare bihambaye. Sylvester Stallone ntabwo ari ibyo gusa, ahubwo yaririmbye n'indirimbo. Iyo ndirimbo yiririmbanye na mukuru we. Iyo ndirimbo bayita Bad Slave. Iyo ndirimbo iri mu byatumye nabyo amenyekana. Gusa nanone hari indi filime, iyi filime bita First Blood iri muri filime yamwandikiye ibigwi ku buryo wowe utabasha kubyumva, dore ko yo ubwayo iyi filime yabashije kuyinjizamo miliyoni 36 z'amadolari y'Amerika. Sylvester Stallone ubu ngubu ni umusaza ukuze, dore ko yavutse mu 1982, akaba yarize, agakina tiyatere, agakina comedy, agakina muri filime nyinshi nk'umunyabigwi, dore ko hari filime yatangiye akina, iyo filime bakamuhemba amadolari 200 gusa kubera inzara yari afite, kandi iyo filime yayitakarijemo n'icyubahiro cye, dore ko iyo filime yayikinye ari umukozi muri resitora. Ibyo byose bikaba bimugira umuntu wihanganye, akaba yaraciye mu buzima bw'ubukene, ariko byose akabigeraho. We ubwe yavuze ijambo ryahindura ubuzima, ko kwihangana bitera kunesha. Mu by'ukuri uyu mugabo we ubwe ataraba icyamamare, yakugira inama y'uko ibyo urimo byose ushobora kubivamo ugakora, bishobora gukunda, kandi aho uvuye n'aho ukandagiye niho haba hari amahirwe yawe. Hagati y'aho uvuye n'aho ugiye haba hari amahirwe yawe. Gukora cyane kandi ugakomeza guhiga, ukiyambaza Imana, Imana irabikora. Kora subscribe.